Nge ndifuza yuko nabura abantu ukorera impuzo amakoperative kuko nabura tugakorera ahantu hisanzwe. Nuwa ngo koperative ngeze amagare uko nzibona inaha muri Kigali. Koperative z'amagare naha muri Kigali nge mbona ziteza imbere abayobozi. Aba ni bamwe mu bakora akazi ko gutwara abantu n'ibintu ku magare mu mujyi wa Kigali. Baravuga ko kuba batagira urwego rubakuriye mu gihugu bituma abayobozi b'amakoperative yabo babayobora uko bishakiye, ari nayo mpamvu basaba RCA kubashyiriraho impuzo amakoperative y'abanyonzi. Nge ndifuza yuko nabura abantu ukorera impuzo amakoperative kuko nabura tugakorera ahantu hisanzwe nk'ubu tudore gasata gashyushya no hirya nyacyonga ni ukuvuga ngo tugarukira hano kugera Kinyoni ni ukujyaho bakagufata bwo kuba wambaye jire ni ikibazo kandi witwa ngo uba muri koperative. Twebwe turumva twasaba ku bwacu yuko mwadufasha bakadukorera impuzo amakoperative bakajya baduhana nabona n'aya amafaranga tukayatanga ariko tubasha kugira gute twisanzura impande zose. Nuwa ngo koperative ngeze amagare uko nzibona inaha muri Kigali. Koperative z'amagare naha muri Kigali nge mbona ziteza imbere abayobozi baziyobora abanyonzi twebwe nta kintu zitugezaho kuko nta mafaranga baduha wenda ngo natwe tube twakwiteza imbere cyangwa se babe koperative yafasha nk'abanyonzi babo babashe kwiga nk'ayo mategeko y'imihanda babashe kukubona n'ibyo byangombwa bya moto wenda umuntu abe yava ku igare reba kandi kazakora. Kuri ibi byifuzo by'aba banyonzi ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere amakoperative RCA kivuga ko ari ubwa mbere iki cyifuzo bacyumvise, ariko yizeje abanyonzi ko yiteguye kubafasha bakabona ihuriro ryabo nk'uko babyifuza. Ku murongo wa telefone twavuganye na Professeur Harerimana Jean Bosco, umuyobozi mukuru wa RCA. Ni ubwa mbere tubyumvise ariko ubwo bari kubitekereza babishyira mu ngiro kandi turahari kugira ngo tubafashe kugira ngo ibyo bifuza kugeraho nacyo n'ubundi dushinzwe babigereho kandi ku buryo bwihuse. Kugira ngo niba ari abanyonzi uyu munsi ejo bazaba abamotari ejo bundi bazaza taxi bazeho bagira na za coaster ibyo n'urwo ruhererekane twifuza ko bagenda bakura ariko biganisha kongera ubukungu n'imibereho myiza yabo. Nubwo abanyonzi bavuga ko bashyiriweho impuzo amakoperative yabo hari icyo byabafasha mu bibazo bakunze guhura nabyo bagenzi babo b'abamotari bo ntibasiba kwinubira federasiyo yabo bakayishinja ko ntacyo bamariye kuko ngo ibibazo bayigaragariza birangira ntacyo bikozeho ahubwo ngo ikarushaho kubabyinagaza. Kugeza ubu imibare igaragazwa na RCA nuko mu mujyi wa Kigali habarwa amakoperative y'abakora akazi ko gutwara abantu n'ibintu ku magare agera kuri 72.